y'igihugu cyo igihano gikuweho ubwo no kuvuga ngo ni igihano n'igisubizo cyacu nuko ngo nige kingana gute cy'ukwezi guturuka tariki 14 kuko nibwo Rayon Sports yamenyeshejwe z'ukwezi kwa kabiri kugeza 14 z'ukwezi kwa gatatu Rayon Sports ntiyemeye gukina umukino w'ishuti ku butaka bw'u Rwanda nukuvuga ngo ejo bundi Amavubi agiye gukina shampiyona igiye guhagarara kugeza tariki 28 si ibyumweru bibiri nibyo Rayon Sports umukino w'ishuti izakina ni hagati yayo hagati ya ntiyemeye gukina umukino w'ishuti urumva nicyo gihano ngo uwava gukirimo ariko nibyo byo kuvuga ngo tugiye kuri yo nako tuba mu mupira umwana amatwi none se mabwira ngo uko kwezi ikipe y'igihugu igiye kwitegura champion irimo champion izakomeza reka champion irimo urumva ni mu kwezi nyine kwa champion tuzagira ku itegeko cyo muri reka mu bwizo kuri committee executive ya Ferwafa tujye tunatandukanye n'ibintu committee executive kuko nabonye umuntu wagiye bigaruka niba ruka rusinya ku mabaruwa wakubiswe intosho nyinshi yari umunyamabanga mukuru ntabwo umunyamabanga mukuru afashe kiriya cyemezo ni komite executive ya Ferwafa president vice president bakuba bandi bakuriye amakomisiyo n'abandi n'abandi accept icyemezo bari bafashe ntabwo cyari cyari kigayitse nabo ubwabo akanama k'ubujurire ka Ferwafa ubwabo kabitesheje agaciro navuga ngo ibihano bari bafashe ibihumbi 300 uwavuga ngo koko ikipe nka Rayon Sports ni igihano ibi 300 barabikora muri ya miliyoni se bari babaye imbere cyangwa se Rayon Sports aza kuyata ibi ngibi byonyine wa mugani jarike muri rusange ikintu Rayon Sports yagombaga guhanishwa ubwiza ukuri nyuma yuko ititabira irushanwa ry'ubutwari ni uko utitabira irushanwa ry'ubutwari iki kintu ikipe ya Rayon Sports yagombaga kubihanishwa kubuzwa kwitabira irushanwa ry'ubutwari nicyo cyonyine bakavuga bati Rayon Sports ibujije kwitwa irushanwa ry'ubutwari imyaka 2-3 cyangwa 4 wenda Rayon Sports ikaza kugurana isaba kubigabanyirizwa igihano nicyo gihano cyose ikindi kintu cyari kubaho ni ugucibwa amafaranga akwiriye menshi ariko n'amafaranga bikagaragara ko ari igihe kubera ko twari tureba bigarukaho Jean Luc mu myaka cyangwa se mu mategeko yajyaga irushanwa ibyo ngibyo ntabyari birimo munsi ndabyibuka neza abantu munsi yari yanditse yuko utitabira irushanwa nta kibazo ni kimwe na byo igikombe cy'amahoro mbere na mbere amajwi yagiye atangazwa mbere na mbere w'igikombe cy'amahoro baravugaga bati iki bitabira igikombe cy'amahoro nta kibazo n'umwaka ashize byarabaye amakipe nigeze yitabira na Sunrise yikuramo yamaze gutombora biza kurangira atitabiriye na n'ubu ngubu ariko Jean Luc mu by'ukuri ku ruhande rwa federasiyo no ku ruhande rwa Rayon Sports si inshuro ya mbere si inshuro ya kabiri ndabyibuka neza icyo gihe Rayon Sports yayoborwaga na Makatogene yarasakuje nabyo ati stade Jenerali Nyamirambo ntabwo yakwakira abantu baza kureba umupira wa Rayon Sports ndetse na APR ariko byaje kurangira Rayon Sports ivuze ngo uyu mukino nutaba turasubira turava muri shampiyona federasiyo ndabyibuka neza ariko ubwa Degaulle ati polisi none se wenda tutire tujyana byinshi tujye no mu mateka ubu wa mwana wa Gicumbi ubu Ferwafa ni ibaye debande oya byarangiye debande afuye ubu ni ibaye debande anga kubera icyemezo bafashe navuga ngo icyemezo bifatwa ukabona ko bihubukiwe pe njyewe natinye gukoresha ijambo guhubuka ntanatinye si icyemezo cyihutiwe kitari ngombwa byagaragaye ko nyine kitari ngombwa ariko wenda ndatekereza ko ibihano wenda Rayon Sports yarafatiwe nibyo bitari ngombwa bishoboka ko ibyo bihano nibyo bitari ngombwa so ubwo rero nakundi nyine ni uko nguko bigenze akaba ikipe ya Rayon Sports igomba kuzakora icyo gihano cyo kudakina iyo mikino ya gishuti imbere mu gihugu ndetse no hanze y'u Rwanda aho baranabyemerewe ubwo bashobora no guteguramo match ya gishuti hanze y'u Rwanda mu gihe cy'ukwezi bakaba bagenda kuyikina akaba ari uko nguko rero bihagaze ariko imbere mu gihugu ho bakaba batemerewe kuba bakinamo uwo mukino wa gishuti ibindi by'ubwo ikazakomeza bisanzwe akaba ari uko nguko rero byagenze hagati ya Rayon Sports na Ferwafa abareye imyanzuro yabanyuze imyanzuro
ahubwo bamwe ni ikintu twe ariko kino ni cyemezo cya komisiyo y'ujire ya Ferwafa hari ni gitangira komite executive ya Ferwafa yivuga ikajurira ikavuga iti byemezo mwafashe ku byemezo byacu bitishije agaciro kuko komisiyo y'ujurire yavuga ko isa nkaho yatishije agaciro ibyemezo bya komite executive ya Ferwafa aka kanama k'ujurire tubwire n'abantu ko kigenga karigenga n'arahuriye na komite executive ya Ferwafa na kanama kigenga gakora mu buryo munigenga rero nabantu bavugaga bati se ubwo Ferwafa yaguhana akanama k'ubujurire ka Ferwafa ahubwo ni kongera ibihano kuko ushobora kujya kujurira babona kujurira ubusa ibihano bya bikongerwa ariko na kanama k'ubujurire kigenga ni urwego rwigenga rw'amategeko gashyirwaho ku busabe bwa FIFA urabyumva tegeko rya FIFA nuko nguko rero byaje kuba bigenda kuri urwo ruhande